Hello, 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 bakunzi banjye n'abakunzi ba Sine TV Show, mumeze neza? Uyu munsi ni ku cyumweru. Nizere ko mwese mwavuye muri misa ya mbere, abakatolike, abatari abakatolike bari mu ma church. Nizere ko namwe muri église mumeze neza. Nyagasani abaha ibyo mwagiye gushaka nk'uko natwe twese twagiye kuyambaza. Rero nk'uko mubona, ngarutse kuri kamera, nje kongera kubatumira ngo muze dufatanye dukore salade. Mvugira uti salade. Salade. Ese we? Ese we, mwese muzi kuvuga salade. Nk'ibisanzwe rero, abari harya ubu ntiharimo abantu bakiryamye. Musinzire, mugume mugire ibitotsi byiza. Abumva indimi zitari urwo ndi gukoresha, haravuga igifaransa, haravuga icyongereza, haravuga igiswahili. Mu cyongereza bavuga "good morning", mu gifaransa bakavuga "bonjour", Bonjour. mu giswahili bakavuga Ese we? Ese we, mu giswahili bavuga ngo ikibwo? Namwe muza kubwira muri comment ko bavuga. Ariko abanyamana bavuga na assalamu alaikum. Bavuga salama, bakavuga habari. Habari za mzuri, habari za mchana. Ambo. Ni nzuri, ni safi. Ibyo simbivuze ko ntabyo nzi. Yego. Ariko ubwo bimvugiye arabizi. Merci beaucoup, beaucoup, beaucoup. Rero mureke dufatanye dukore salade. Numvishe ari mood ya salade uyu munsi, nubwo nanjye numva ntameze neza, ariko turagendana tubikore neza. Mureke rero tujyane dukore ibi ngibi bikurikira. Nk'uko mubibona rero, ngewe natangiye ndonga amagi. Impamvu ndonga amagi ni iyi ngiyi: amagi aba afite umwanda mwinshi mwinshi. Hari ukuntu rimena, sinzi niba namwe byarababayeho, ukarimena utaryogeje, hakagwamo nka kano kantu k'inyuma kandi ritaronze, kandi buri bugakuremo ko ntuburi bugatekeshe, ntuburi bugateke karimo. Ubwo rero tayari umureti wawe wamaze kuba iki? Kugira umwanda. Ngayo nguko. Rero natangiye ndonga amagi, ngira ngo murabibona. Ni amagi tugiye gukoresha salade. Aya ni mabisi, ntabwo atetse, sibyo? Aya magi ntangahera kanyabare: abiri, ane, atandatu, umunani, icyenda. Aya magi icyenda ni yo gukoresha salade. Nk'uko mubibona hano, ndi kuronga puwavuro yanjye neza. Bisaba ngo ubundi ikintu cyose ugiye gukora gikorera isuku, gikorera isuku kabisa, ku buryo nta ndwara cyateza, ko uri ikintu utakoreye isuku. Dore n'inyanya zanjye ngizi. Ndakoresha inyanya ebyiri nk'ibisanzwe. Ngizo, ngiyi concombre yanjye. Iki gitunguru cyanjye. Ngiza na céleri zanjye. Céleri harya, céleri ni izanjye cyangwa céleri nizo bavanye mu murima? Ariko kubera ko ari ngenda kuzikoresha. Nizo wiguriye. Nizo niguriye. Ngayo nguko rero. Ngibi, ngira ngo murabibona ibintu tugiye gukoresha. Iki salade, akazi kacu, kugira ngo muri kubibona akazi katangiye. Ngewe Munyakazi, akazi nkageze kure. Ese we, namwe muri ba Munyakazi? Eh, cyane. Cyangwa ni ngewe Munyakazi njyenyine? Turi ba Munyakazi. Ba Munyakazi mu byo guteka muzi. Iki cyuma rero bagityaza hehe we? Ku ngutiya. Oh, niko uvuze? Iyi niko baza bavuga pe. Ntabwo nifatanyije n'umuntu uri kuvuga ngo ibyuma babityaza he. Ku ngutiya, ndabisubiramo. Ngewe ntabwo nifatanyije nawe. Oya. Siko bivugwa ra? Biravugwa nyine. Biravugwa. Ariko siko biri. Ariko nshaka kuzakora content ya biravugwa. Ugahera ku byavuzwe byose. Ku byavuzwe byose, ibiri imihanda byose byose. Ngira ngo muri Umva. kubibona, ubu nibwo buryo ki nashatse gukatamo kokombure zanjye. Kugira ngo murazireba uburyo ki nahisemo kudukatamo, sibyo? Ngiye kudukata gutya, mubona dukase neza cyane. Cyane rwose. Nawe nubikunda uzabikore. Ntacyo bitwaye. Mba ndi kwicara nkiga. Ujye wicara wige rwose. Ariko buriya kumenya guteka ni ibintu byiza. Ibaze ko njye ndi cameraman, mbere ntabwo nari nzi guteka, ariko aho kubera Sine. nahuriye na chef Sine kandi ntari kwiga, ndi gufata amashusho, ubu ngubu nsigaye ndi maître. Mu guteka? Usigaye ukubiye. Cyane rwose. Bigisha ni karibu rero, n'ubundi tuzakomezanya urugendo mpaka paka. Gusa icyo nakibutsa Abanyarwanda, mukomeze mukore subscribe kuri Sine TV kugira ngo ibi byiza cyangwa se aya masomo atagucika pe. Ntakabacike. Kandi ikindi, dushimire mwe mwatweretse ko mudukurikira, mukatwereka urukundo mukora subscribe kuri Sine TV. Ni iby'agaciro gakomeye cyane, turabashimiye kandi tuzahora tubashimira. Amen, aleluya. Imana, iyi salade iraba iryoshye ntakubeshya. Iyi salade mubona hano, salade iri VIP. Kugira ngo murabona ko dukomeje gukora imirimo y'amaboko y'igikoni, sibyo? Uturimo tw'amaboko. Uturimo two mu gikoni, uturimo tw'amaboko two mu gikoni. Ngutwo uturimo tw'amaboko twa hehe? Two mu gikoni. Two mu gikoni. Kugira ngo namwe murabibona, uturimo tw'amaboko two mu gikoni mba ntumereye nabi. Burya nawe uzakate nka chef Sine. Ariko uburyo ukatamo byo mpita mbona ko uri umushefu. Ariko burya ntinya no kwitema, mbitinya kubi. Kwitema mbitinya kubi cyane. Ubwo ko nta bantu baza tugasangira ino salade? Ese we, mwaje tukabaha? Ariko njya mbabona benshi muri comment. Ni ukuvuga ngo hari abo tuzajya dutumira pe. Ntabwo abo ngabo rwose twabibagirwa, kandi ari inshuti za famille Sine. Cyane rwose, kuko bagumya kutwereka ko badukurikira umunsi ku wundi. Abo rero badahwema kutwereka ko badukunda kandi banadushyigikiye, natwe turabakunda, turabazirikana, muri beza, murahumura. Ntabwo bikoraho. Ntabwo bikoraho sha, ntabwo bikoragaho, ntabwo bikoraga. Aho turajana. Okay. Ubwo rero tubakunze byikubye kubera ko natwe mutwereka ko mudukunze, murakunditse, sibyo ra? Cyane rwose. Barapfunditse. Iyi salade rero ndahamya neza ko turi buze kuyirya kandi tukaryoherwa, tukumva ibintu byose ari wanenene. Umuntu ari kuvuga ati: "Ese biriya byatsi abantu barya?" Ati: "Iriya mitanga." Iyi ntabwo ari imitanga, iyi ntabwo ari imitanga. Nk'uko ubibona nyine, hariya ndangije gukata, ngiye gukomeza gukata nabwo. Ubwo za sosiso zanjye biransaba ko nzikata nk'uko nakase iki, kokombure. Kokombure cyangwa se kokomba. Cyangwa se kokomba. Mba. Kokombure, twagiye. Akora mu Kinyarwanda bayita ngo iki? Sosiso. Oya. Kokombure. Umutanga. Bayita umutanga, ko bisetse? Mbese ubona idafite forme y'umutanga? Hmm? Yego. Urabona atari umutanga kwe? Birasa. Hmm? Birasa. Ubwo rero njye niko mbyumva mu bwenge buke mfite. Muntu ndusha ubwenge, Abafite ngwino byinshi umfashe. baraza kutubwira muri comment. Njyewe ubwanjye nubwo sinakubeshya, niyumvishije ko ari umutanga. Umutanga se we, namwe niko mubyumva? Biravugwa. Biravugwa ko kokombure ari umutanga mu Kinyarwanda. Ntibavuga, bavuga. Eh? Ntibavuga, bavuga. Ese we, ibyo ni byo cyangwa si byo? Ese we. Mujye muri comment mutubwire. Okay. Mujye muri comment baze birukanka ngo bwa Jack, ngo nimuze, ngo nimuze. Ari guteranya press conference se? Ngo nimuze, muze mwumve ngo impeta ndayikinguye. Ariko nizere ko Jack y'Abanyarwanda noneho ubu ngubu yize. Yariyize. Ameze neza. Kuko turamukunda, turamushyigikiye mu byo akora, abikoze neza. Tumuri inyuma kandi nawe yarabitwijeje. Sibyo? Jackie we, dutewe ishema nawe. Tudaterwa ishema n'umukobwa We are wacu? proud. Sibyo, turi proud rwose ko Jackie yavuze ati: "Jyewe ntakagira umuntu unyendereza, ibyanjye mbikora neza." Ubwo rero Jackie ni umusitari. twiteguye ko ibimubangamira bitazongera kumubangamira. Ni umusitari kandi ngo umusitari ngo ni inyenyeri igira uti? Imurikira. Imurikira rubanda. Yego. Umva rero, niba imuritse nabi. Oya, ntabwo inyenyeri ya Jackie yamurika nabi. Igomba kumurika fresh fresh. Neza cyane. Mbona rero nubwo ndimo ndikorera uturimo two mu gikoni, nsuhuze grand frère wanjye uri mu bihugu byo hanze iyo ngiyo. Nongere nsuhuze umukazini wanjye, bamusuhuza buri munsi, kuko ibi byose, ibi ngibi bigiye kugeraho, mpamya neza ko ari ukubera we. Rwose yarakoze kunshyigikira, akanyereka ko nshoboye, afatanyije na papa wacu mu rugo, akavuga ati: "Byose wabishobora." Nanjye koko nsanga mbishoboye. Naburagabo rero ngo bampeke, mwarakoze kumpeka. Nongere nsuhuze famille Itetero. Famille Itetero, famille mbarizwamo, famille nkunda cyane. Père, ndagusuhuje. Abavukanyi banjye mu Itetero ndabasuhuje, no gusuhuza mama wacu mu Itetero. Muri rusange Itetero ryose aho muri, Nyagasani ajya aguma abandindire n'imirimo mukora, Uwiteka yishimire. Kugira umuryango biraryoha cyane, noneho byaba nk'itetero bikaba akarusho, sibyo? Famille y'imfura, imfura cyane, famille y'aho nize secondaire. Namwe muri imfura nk'izina ryacu. Ndabakunda, murabizi, kandi nkunda ko munshyigikira mukanabinyereka. Mwarakoze kudatatana murangije kwiga. Muzi se abantu barangiza kwiga? Buri wese agacukwe n'undi Buri wese agacukwe. agacukwe n'undi agacukwe. Hmm? Nk'ubu ikintu uvuze nicyo. Kuva nasoza kwiga, hari abavandimwe njya nibaza ngo baba hehe. Nta call, nta guhura, numva nyine bituma umuntu yibaza. Urumva ko rero icyo kintu cyari gikwiye nk'imfura ko twebwe tutatatana. Twe twarakomeje tuba umurunga. Umurunga. Ariko uzi kubana n'abantu. Umurunga, ariko buriya ubusobanuro bwawo si umugozi? Agati gakubiranyije. Yego, twaba agati gakubiranyije se, imfura cyane. Twarenze kuba twarasangiye akawunga, dusangira n'ubuzima bwo hanze. Bibona ko poivron ndashyiramo agace cyane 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 cyane, ariko nshaka nanayikora yose, nyikore yose, ariko préfère gukora agace. Kanereke Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi ibi mubona tumaze gutunganya ni concombre na sosiso. Tukaba tugikomeza. Turacyakomeza, ntabwo duhagaze. Twebwe turacyakomeza. Abantu bashobora kwibaza ngo sosiso yacu ngo ni ubuhe bwoko? Iyi ni sosiso y'inka. Y'inka. Sosiso y'inka. Cow. Nanjye Icyongereza ndakizi. Sosiso de viande. Sosiso de vache. De la vache, de la vache. Iyo bigeze ku Gifaransa musa n'ucecetse, kuko simba nshaka intambara y'abantu bavuga Igifaransa, kuko niyo intambara y'abantu bavuga Igifaransa Bakujyana mu rukiko. Bajyana mu rukiko. Gute uvuga ururimi rwacu nabi? Utazi. Ubwo rero abantu muvuga Igifaransa mwumve ko rwose nabiyunzaho, nubwo ntaruzi. Nimujya mwumva mvuze ibyo ibitari byo, ntimukarakare. Mujye mwumva ko ndi uwiga. Hmm? Sibyo? Cyane rwose. Ndi kwiga, ntibikabarakaze, kandi ndabizi ko mutarakara, ahubwo wenda mwankosora kugira ngo mbonereho nsuhuza buri kantu na buri nguni ishaka. Ariko buri kantu na buri nguni bari abantu. Ndabakunda. Ndabakunda nanjye cyane. Ndabasuhuje rero, icyumweru cyiza. Nkunda blague zabo. Umva, bagira blague nakubwiye. Noneho iyo yagiye kwiyogosheshaho ari muri clipper zone, umva ndiseka nkavuga nti icyo akora. Reka Ubundi nawe. agomba kureba ari muri reka nawe. Umukobwa ngo yaramubonye akagira ngo ni ingegera, ngo asa nabi. Reka na buri nguni bakunda mu mabara yose. Nkuko mubibona, iki ni igitunguru gitukura. Ndi gukata igitunguru. Ngiye kugikoresha nacyo mu byo mubona, ngiye kugikoresha rwose. Eh? Mube hafi murebe. Hari abantu baba batazi ngo ni ukubera iki tuba ducishijemo agasitori. Tuba tugira ngo mwe mudukurikiye mutarambirwa. Oya, guteka bigira story. Kandi ikindi, burya iyo mwatetse muganira binashya vuba. Icyo kintu wari ukizi? Biranaryoha ahubwo, mpita numva biryoshye kurusha. Hmm? Cyane rwose. Iki kintu se ntacyo bazi? Nk'uko ubibona gutya, ibyo ndahita mbikombina. Uri kubibona? Ndabibona. Ibiryo ndabyegeza iyo ngiyo mu kanya, bifite akazi kabyo. Ha, ni salade ndakubwiye. Ni urucabana. Ibintu byoroshye, salade yewe. Ni urucabana, ni akasamutwe, ego kumana. Kandi ubona nzanye n'inyanya. Tomatoes. Harya niko bazita? Eh. Ntabwo mba mbyibuka kubera ko inyanya mbaza uti: "Ese urya inyanya?" Inyanya ndazirya cyane, wavuze ngo ndi inyoni. Ariko inyanya ni nziza mu mubiri anyway. Inyanya. Namwe mudukurikira mujye muzikoresha. Inyanya ni nziza cyane. Cyane. Inyanya ni nziza cyane. Aha twatangiye. Wa wagwan my people, anytime. I will fly. I will live in this country. Ndaba ngiye guteka pe. Muri Amerika. Sasa anytime ngewe mwicare mubizi, I'm leave this country. Eh, niko bimeze. Uriya mwana nawe. Nk'uko mubibona rero, mapipure wagwanure. Mwariye inyanya. Mwanyweye. Yavuze ngo mwariye, biransetsa cyane, mwariye. Ariko bariya bapeti ngenda bakunda, nta mutima mubi. Ntawe, si abarasita, si hari umurasita ugira umutima mubi? Nta rasita mubi ubaho. Hmm? Wajya umperaho wa kintu. Ndabizi pe, nawe uri rasita. Efo yemaga barumva nihagazeho mpagarare n'abarasita, ahubwo abarasita bagenzi banjye bandebe. Eh? Ese ko ndi bandebereho? Cyane. Eh? Nkore neza. Ni neza, bandebereho kabisa. Nkore neza baba. Bakurebereho, unabane neza, bakurebereho. Okay, nkore neza bandebereho, ni byiza. Ariko gukora neza umuntu akakureberaho, umuntu akungukiraho byinshi cyane. Ubu nanjye mfite abo narebeyeho urugero, narebeye kuri mama wanjye, sibyo? Mama wanjye, kuko yari nkore neza bandebereho, kandi narabikunze ko nabaye sorry, yambereye icyitegererezo. Nkaba nyine narabashije nanjye kubona abandebera nk'uko nawe namurebeyeho, nkaba mfite n'abo ndeberera nk'uko nawe yandebereye. Nanjye mfite umuryango ndeberera, sibyo? Nk'uko nawe yandebereye. Rero yarakoze kundeberera, akandera, akampa ikinyabupfura. Kubona umwana ufite ikinyabupfura ukamurera bigakunda, ushima Imana, uravuga uti: "Mana, warakoze ko wampaye abana bafite iki? Ikinyabupfura." Ikinyabupfura. Ngayo nguko rero, mama yarakoze kuturera tugira iki? Ikinyabupfura. Ntacyo twamushinja, habe na mba, habe na hwati. Habe na mba. Nta kimwe kabisa. Usibye gukora salade, si ibintu byiza? Ni ibintu byiza cyane. Biraryoha kubi. Tukiri aho, ubu hano ibyaha birarangiye, sibyo? Mhm. Tugiye gukora iki rero? Tugiye gucana inyama yacu, tuzane ipanu. Ipanu zigiye gukora iki kandi? So hari igihe ncana nkatinda, azashiduka nahiye, sibyo? Buriya sinshaka kuzasha. Ni ukujya umuntu abyitwaramo neza. Nikora mbona ntazi. Cana nshobora kuzashya. Dore ibi binyabazungu ntabwo biba byoroshye. Nashyizeho amavuta yanjye, simureba, makeya cyane. Ngiye gushyiramo ukiza puwavuro n'ibitunguru. Simubibonye buriya na puwavuro n'ibitunguru nabyo rero bikora salade. Ngiye kubikoresha salade pe, kugira ngo muri kubireba hano uko bimeze. Ntabwo ndi butume bishya cyane, ni uko nshaka kubikuramo ububisibisi, niyo mpamvu two tukaranze kugira ngo tuvemo ububisibisi, kugira ngo murabibona neza ko bihora ibiti. Mu gihe rero nkiri aho ngaho, urabona na aki Seleri zacu. Ni seleri nziza rwose, kugira ngo muri kuzibona nazo igiye kuzigira gute, kuzitegura. Ibintu bibaye bombori bombori mu gikoni cya sine. Ihanganire ayo majwi adasanzwe atari aya sine. Igikoni cya sine kirivumbagatanyije cyane cyane cyane. Twagiye kugira ngo natwo muri kutubona. Wow, oya, sinkurambirwa, namaze guhitamo umutima wawe. Iyo ndirimbo ni iyande? Dani nanone. Yankubitira umuntu yumvise ari kuririmba. Aratwika ubundi. Ukuntu aririmba nabi n'ukuntu aririmba neza ushobora kumpondagura, kugira ngo murabibona. Aha, ngibyo. Wow. Shyizemo kugira ngo muri kubibona, ariko muri kubibona uko bimeze. Kiri aho rero, ndahita nkora iki? Ndahita nzana na ya magi yanjye, sibyo? Yamene. Yamene nayo, kuko arahita akora iki? Akurikiraho gukora akazi kayo. Mwabonye ko amagi tubanza kuyoza, kubera ko ushobora kurimena nabi, birashoboka kano kantu kakagwamo. Kandi kujya kugakuramo bamaze kurikoraho ritogeje nabwo ni umwanda uba uteje, sibyo? Ubwo rero bisaba ngo ukore iki? Ubanze uyoze. Uyoze, ukorere isuku rwose, kuko iyo kaguyemo ugakuramo rwaserera. Ufite n'umwanda, kandi bijya bibaho ko rwose kagwamo, ugasanga ibyo ugiye gukorera abantu ntabwo bimeze neza. Uwo ni shefu Sinire wagabanya we navugaga. Wabonye akaguyemo? Yego. Akariya uti turagakuramo gute rero? Tugiye kugakuramo iki? Nahoya mwabonye? Ibintu bidafite isuku rero ni kuriya bihita bikugendekera ngaka. Kandi kagomba kuvamo uko byagenda kose. Cyane. Kugira ngo tutaza kukarya. Yego. Tukiri hariya rero, duhita tugaruka hano. Mwabonye? Ibitunguru byacu, za pavuro zacu, na Twa n'utundi twashyizemo, urabona ko bibaye gute? Bibaye neza. Bireba. Ndabibona. Tugiye gukora ikintu cyitwa umureti. Yala mashwara. Bakunzi bacu rero, nk'uko mubibona, umureti wacu turi kuwuhonda cyangwa se kuwukubita. Kuvangavanga. Kugira ngo Kandi wirinda unoge. kuvangavanga uhindagurika. Uvangira uruhande rumwe ubwo amagi anoga. Uburyo uvanga rwose, uri umushefu wa nyawe. Uvangira uruhande rumwe kabisa nk'ugiye gukora mayoneze si. Ok, twagaruka hano. Nubwo imirimo ibiri yananiye impyisi, ariko ngenda bishoboye. Sibyo se? Tukiri aha rero, ibiryo byanahiye, tugiye kubishyira hehe rero? Aha nabyo. Ubonye? Ndabibona. Mu ipanu yacu niyo tugaruka, tugahita dushyiraho iki? Umureti. Ntabwo twirirwa tuyoza, ntabwo twirirwa tugira gute. Nayo duhita tugaruka tukongeraho utuvuta duke cyane. Duke dushoboka, duke ariko, kubera ko ipanu iba ifite amavuta n'ubundi aribwo ikivaho ziriya mboga. Urabibonye? Ndabibona. Zino mboga ntacyo zitwaye, kuko n'ubundi ibyo kuribwa nta kibazo. Duhita tuza rero tukagira iki? Kugira ngo uri kubibona. Ndabibona. Ikintu dukora, twongeza umuriro. Ubu rugamba ruba rugeze mu mahina. Urugamba rugeze he? Mu mahina. Mu mahina, mu mahina, hina hina. Ndetse udafite ikindi kintu we urakumva ute? Abashefu nibo baba bazi ibyo ari byo, bagira trick zabo. Ushobora gukora ibintu ubona wapi, ariko bikaza kurangira wemeye. Reba, shefu barubahwa we. Shefu barubahwa ni ikintu. Abashefu bagenzi banjye, mwubahwe, mwubahwe kabisa. Shefu bakwiye kubahwa cyane ariko, kuko abashefu baba barenze. Ba muganga b'ibifu. Cyane rwose, dukomera kubashimira aho bari hose, yaba mu maresitora, mu mahoteli. Ba muganga b'ibifu. N'ahandi hose tugenda tubasanga, bakaduha serivisi nziza kandi inoze. Ba muganga b'ibifu. Mwubahwe cyane. Urimo urabibona gute, muganga w'igifu sine? Ndabibona neza. Sine. Birasa neza cyane. Muganga w'igifu sine. Birasa neza cyane pe, buri wese yabibona. Buri wese narebe rwose sine. None biriya yatetse ni ibiki? Buri wese ari kubyibaza, sibyo? Ariko nareke kubyibaza, kuko sine natetse ibiryo kandi bimeze neza. Ngiye gukora salade mwese mukunda, ibaryohere. Ndabizi ko muri buze kumbwira uko imeze, nubwo mutari buyirye ndabizi, ariko icyo nzi neza ni uko mwese mugira gute? Muzayitegura mukumva uburyohe bwayo. Sibyo? Yego. Amavuta rero niyo ni ibisanzwe, ntabwo nigize njya kure. Cupa, ntabwo njya kure nk'ushefu, mba negereye ibyo ntetse. Nabyo guterera nk'abashefu nabikora, kuko kano gapanu ni gatoya. Ndashaka ko umureti wanjye uza umeze neza. Ngira ngo wabibonye nk'uko mubibona hano. Rero maze gushyiramo sosiso, inyanya, umureti na kokombure. Ngiye gushyiramo n'aka black pepper, sibyo? Gakeya. Nshake kayiko kireho gake cyane gashoboka, kuko ino salade n'abana bayirya. Ngira ngo muri kubibona ko kizemo gake. Reka nongereho akandi. Agasenda nikabarya baraza kumbwira uko bumva bamerewe. Sibyo? Turi aho, ndahita nzana na mayonnaise, sibyo? Mayonnaise dore ngiyi. Hanyuma mvange noneho. Ehehe, muri kubibona gute salade? See food. See the food, see the what? See the food. See the food. Ntakubeshye, ntakubeshye kandi sinkubeshye. Iyi niyo salade nariye nkumva ko Iryoshye, imeze neza. Ntabwo rero bigoye, nawe wayitegura mu rugo iwawe. Nawe wayitegura mu rugo iwawe rwose. Cyane pe, cyane. Do, ubu si salade witeguye mu rugo iwawe? Si Si. Salade. Ariko abantu mutamfura winga kweri. Abantu mudakora Mureke. subscribe. Mureke mukore subscribe, murebe Sine TV Show ibyo aba yabateguriye. Ngira ngo murabibona. Ubu rero, cameraman, reka muhireho ko ni wowe turi kumwe hano hafi, ngewe ndaza nyuma. Uze kumbwira Uko bimeze. Salade yanjye. Ubu se mwabonye byasabye ibintu byinshi? Reka reka. Eh? Buri wese yabikora. Wese yabikora. Ntago bigoye, kandi ku giciro gito nk'icy'umuneke. Cyane. Ku giciro nk'icy'ikigori. Si. Reka nawe. Si desa, kereka baje nkabegera. Eh? Oh, reba sha, si ngaho reka nza rero nzane isahani muri make, sibyo? Yego. Shyireho cyangwa nyiguterere yose nyiguhereze. Oya, yose n'ibiro byanjye ndabona iranduta. Ariko naguterura nkaguhereza. Reba. Reba pe. Biraryoshye pe. Oh. Ukuntu ihumura se! Ngiye kubasuhuza, nshuti bakunzi ba Sine TV. Ifunguro ryacu twatunganyaga rikaba ribonetse, igisigaye akaba ari ukumva uburyo bimeze cyangwa se niba biryoshye. Ndakwibutsa ko utarakora subscribe ko ugomba gukora subscribe kuri Sine TV, ukazagenda ubona ibiganiro byacu uko bigenda bikurikirana umunsi ku wundi udacitswe, ukiga guteka kandi ukabimenya mu gihe gitoya. Reka twumve salade yacu uko yari imeze cyangwa se uko imeze. Bon appétit. Ubu si de cameraman ari kurya salade Sine TV Show Si yateguye. ukubeshya, nariye salade nyinshi, nariye salade nyinshi. Iyi salade yo ni akasamutwe mu ndimi z'abubu. Kansabe cameraman wanjye, ari we wari shefu Sine, ayikureho nitamirire pe.